Majyaruguru inzoka zaje kuba zatera ahaberaga igiterane cyo gusenga, aho ni mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru, aho Pasiterine Mukamana Dative yaje kuba atungura abaturage mu gihe igiterane cyari kirimbanyije aho ngaho. Icyo nkwibutsa ni ukureba video yose kugera ku musozo kugira ngo hataza kugira akantu na kamwe kaza kugucika. Ikindi kandi nkwibutsa gukora subscribe na like kugira ngo uzajye ukomeza kubona amakuru yizewe utasanga ahandi. Abaturage benshi rero bari baturutse mu midugudu itandukanye baje kumva ubutumwa bwa Pasiteri Dative Mukamana wari umaze igihe rero amenyekana kubera inyigisho ze zashishikarizaga abantu gukunda Imana ndetse no kubana neza. Rero kuva mu gitondo cya kare uyu munsi itariki ya 30 abantu bari bamaze kugeraho igiterane cyaberaga. Bamwe rero bari bazanye imiryango yabo yose, abandi baturutse mu tundi turere ndetse no mu duce dutandukanye aho igiterane cyari cyabereye. Gusa haje kubera ibitangaza haza kuba hazamo n'inzoka nk'uko mugenda mibona aho ku mafoto. Rero aho igiterane cyari cyabereye hari huzuye abantu ku buryo bamwe bari bahagaze kure kubera kubura aho bicara. Mu masaha ya saa sita rero Pasiteri Dative yahagurutse ajya imbere y'abantu atangira kubwiriza. Yabwiye abantu ko rero bakwiye kugira ukwizera gukomeye no kutagira ubwoba mu buzima bwabo, bisa nkaho yarazi ikigiye kuba aho ngaho. Mu gihe rero yarageze hagati mu nyigisho ze yasabye abantu bose guhaguruka bagasenga nk'uko dusanzwe tubizi. Igiterane cyabaye abantu barahaguruka bakagira umwanya wo gusenga. Abantu bose rero bahise bahaguruka batangira gusenga mu gihe amasengesho yarakomeje. Bamwe mu bari ku ruhande rw'ikibuga batangajwe no kubona inzoka nini isa n'iturutse mu gihuru kiri hafi aho ngaho. Mu kanya gato rero abandi bavuga ko babonye izindi nzoka ziri kugenda mu byatsi, bisa nkaho rero zishobora kuba zanaturutse mu mashyamba y'ibirunga, dore ko akarere ka Musanze ari kamwe mu turere natwo dufashe ku ishyamba ry'ibirunga. Rero ubwo ayo makuru yatangiraga gukwirakwira mu mbaga nyamwinshi, abantu benshi bahise bagira ubwoba. Bamwe batangiye gusakuza, abandi bahita biruka bava aho igiterane cyaberaga. Abana benshi barize, abagore bamwe batangira kwisha inyuma y'abandi, mu gihe abagabo bo bageragezaga kureba aho izo nzoka zerekeza. Mu minota mike gusa rero ahari huzuye abantu haje kuba hasigara ubusa bitewe n'uko abantu birukanse berekeza mu mpande zitandukanye. Rero aho igiterane cyabereye haza kuba hasigara ubusa. Hari abavuga ko rero ibyo babonye ari ibitangaza bidasanzwe, abandi bakavuga ko bishobora kuba byatewe n'uko wenda abantu hari hafi y'ishyamba ryabaga ririmo inyamaswa ndetse n'ibikururanda byinshi. Pasiteri Dative rero yasabye abantu gutuza no kudakomeza gukwirakwiza ubwoba. Yagerageje rero kubahumuriza ababwira ko nta muntu wakagombye rero gushyira ubuzima bwe mu kaga kubera impuhwe. Nyuma rero y'igihe gito abaturage bamwe n'abashinzwe umutekano bo muri ako gace basuzumye aho izo nzoka zagaragaye. Nyuma y'iperereza rero rito ryakozwe, bamwe mu baturage bavuze ko bishoboka ko izo nzoka zari zisanzwe ziba muri aka gace, kandi ko urusaku rw'abantu benshi rwatumye zisohoka. Nubwo rero byari bimeze bityo, benshi bari bitabiriye igiterane bakomeje kuganira kuri uwo munsi nk'umunsi udasanzwe wabateye ubwoba. Mu minsi rero yashize hari inkuru yabereye muri iki giterane rero yakwirakwiriye mu midugudu myinshi yo muri aka gace. Bamwe bakaba barafashe rero nk'inkuru y'amayobera.
abandi bayifata nk'ibyabaye cyangwa se bisanzwe byatewe n'imiterere y'aho hantu, ariko kugeza n'ubu abaturage benshi bakomeje kwibuka uwo munsi nk'umwe minsi yabaye idasanzwe kurusha indi muri ako gace. Ibisanzwe rero iyi ni Hub TV News, icyo mbibutsa ni ugukora subscribe kugira ngo muzajye mukomeza kubona amakuru yizewe mutasanga aha.